Yesu ashimwe. Reka dushime Imana. Data wera ukiranuka, umuremyi w'ijuru n'isi kandi umucunguzi, twongeye gushimira izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mwami, uduhaye amahirwe yo kugira ngo twongere kubana nawe mu ijambo ryawe. Wavuze yuko ari igikoresho cyiza mu guhindura ingeso. Reka iyo mico myiza uyitwubakemo, kandi Mwami udutunganirize kuzibanira nawe. Reka Mwuka wawe wera muziranenge yongere kubana natwe ubwo tugiye kwiga icyigisho, mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo umunsi wose ukwiranye n'ibibi byawo. Aya magambo Yesu Kristo yayavuze muri Matayo igice cya 6 ku murongo wa 34, ubwo yari arimo aganira n'abantu abereka icyo gukiranuka bisobanuye. Nuko ku murongo wa 34 arababwira ati, ntimukiganyire mutekereza iby'ejo, kuko abejo baziganyira iby'ejo. Umunsi ukwiranye n'ibibi byawo. Igihe Yesu yaganiraga n'abantu ku musozi w'imigisha, abigisha icyo gukiranuka ari cyo, muri Matayo 6:34 yerekanye ko uburame bw'umuntu buhwanye n'umunsi. Nyamara dusoma muri Matayo 24:42 ngo, nuko mube maso, kuko mutazi umunsi umwami wanyu azazaho. Matayo 24:42. Arakomeza agira ati muri Luka igice cya 13:35 kugeza 37, nuko namwe mube maso, kuko mutazi igihe nyir'urugo azaziramo, niba ari mu mugoroba cyangwa mu gicuku cyangwa mu nkoko cyangwa umuseke utambitse, atazabatungura agasanga musinziriye. Icyo mbabwira ndakibwira bose, nti mube maso. Ibyanditswe byera rero bitubwira yuko umunsi ugizwe n'amasaha 12 mu buryo bumwe, ariko mu bundi buryo umunsi ukagirwa n'amasaha 24. Yesu arabasubiza ati, mbese umunsi ntugira amasaha 12? Ugenda ku manywa ntasitara, kuko haba habona. Yohana 11:9. Imana yita umucyo amanywa, umwijima iwita ijoro. Buragoroba buracya, uwo ubu munsi wa mbere. Itangiriro igice cya 1 ku murongo wa 5. Aha rero ibyanditswe byera biduhamiriza neza yuko mu buryo bumwe umunsi ushobora kugira amasaha 12, nkuko Yesu abihamije muri Yohana igice cya 11 ku murongo wa 9, ariko nyamara mu bundi buryo umunsi ukaba ugizwe n'amasaha 24, amanywa wongeyeho ijoro. Tangiriro baratubwiye ngo igice cya 1 ku murongo wa 5, Imana yita umucyo amanywa, umwijima wita ijoro. Buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa mbere. Rero ibyanditswe byera biratubwira ngo icyo mbabwira ndakibwira bose, nti mube maso. Mariko igice cya 13 umurongo wa 37. Nuko namwe mube maso, kuko mutazi igihe nyir'urugo azaziramo, niba ari nimugoroba cyangwa mu gicuku cyangwa mu nkoko cyangwa umuseke utambitse, akazabatungura agasanga musinziriye. Mariko 13 umurongo wa 35 kugeza 36. Mbese ibyanditswe byera birimo biratubwira iki? Birimo biratubwira kuba maso. Nyamara imibereho yacu yo kuba maso tugomba kuyigira mu gihe kingana nk'umunsi. Yohana igice cya 11 ku murongo wa 9. Yesu arabasubiza ati, mbega umunsi ntugira amasaha 12? Ugenda ku manywa ntasitara, kubera ko haba habona. Muri Matayo 25 ku murongo wa 5 harakomeza hagira ati, ariko umutwe atinze barahunikira barasinzira. Ni ingenzi cyane rero ko
dusobanukirwa n'imibereho tugomba kugira mu gihe cy'umunsi, ariwo munsi ugizwe n'amasaha 12, kubera ko nibwo haba habona kandi nibwo umuntu ashobora kugenda. Yesu arababwira ati, hasigaye umwanya muto umucyo ukiri muri mwe, nimugende mugifite umucyo butabiriraho mukiri mu nzira, kuko ugenda mu mwijima atamenya iyo ajya. Yohana igice cya 12 ku murongo wa 35. Mbese ni ukubera icyo ari ingenzi cyane ko twita ku mibereho yacu mu gihe cy'umunsi? Mbese ubundi iyo mibereho dusabwa kugira ni iyihe? Yesaya igice cya 33 ku murongo wa 14 kugeza wa 15 haranditse ngo, abanyabyaha b'i Siyoni baratinya, guhinda umushyitsi gutunguye abatubaha Imana. Muri twe ninde uzabasha guturana n'inkongi y'iteka ryose? Kandi muri twe ninde uzabasha gushobora guturana no gutwika kw'iteka? Ugendana gukiranuka akavuga ibitunganye, akagaya indamu iva mu gahato, agashishuriza impongano bamuha, akipfuka mu matwi ngo atumva inama yo kuvusha amaraso, agahumiriza amaso ngo atareba ibibi. Kandi muri Mateyo 5 umurongo wa 48 harakomeza hatubwira ngo, namwe mube mukiranutse nk'uko so wo mu ijuru akiranuka. Ariko se wakibaza ngo, mbese iyi mibereho irashoboka? Mbese twayigeraho dute mu gihe kingana n'umunsi? Urwa kabiri rwa Petero igice cya 1 ku murongo wa 5 kugeza ku wa 8 haranditse ngo, ibyo bari byo bituma mugira umwete wose, kwizera mukongereho ingeso nziza, ingeso nziza muzongereho kumenya, kumenya mukongereho kwirinda, kwirinda mukongereho kwihangana, kwihangana mukongereho kubaha Imana, kubaha Imana mukongereho gukunda bene data, gukunda bene data mukongereho urukundo, kuko ibyo nibiba muri mwe bikabagwiramo bizatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba ku byo kumenya neza ibyo umwami wacu ashaka. Abefeso igice cya 4 umurongo wa 13 barakomeza ngo, kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana, kandi kugeza ubwo tuzasohora ku kuba abantu bashyitse bageze ku gihagararo cya Kristo. Urugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo, nk'uko mu rwa kabiri rwa Petero igice cya 1 ku murongo wa 5 kugeza 8 habitubwiye, ni urukundo. Mbese ibyo bisobanuye iki? Dusoma mu rwa mbere rwa Yohana igice cya 4 ku murongo wa 7 kugeza 8 ngo, bakundwa, dukundane, urukundo ruva ku Mana. Umuntu wese ukunda yabyawe n'Imana kandi azi Imana. Udakunda ntazi Imana, kuko Imana ari urukundo. Urukundo rero ni rwo shingiro rw'ibyaremwe byose. Nta kiremwa kibaho ku bwacyo. Buri kiremwa cyose kibereyeho ikindi, kibereyeho gukorera ikindi. Igihe cyose cyangwa se mu bihe byose, ubwo ibiremwa byavaga mu biganza by'Umuremyi bitunganye, urukundo nirwo rwagengaga iby'Imana yari yaremye byose. Kandi umurimo wo gucungurwa ni ugusubizaho ihame ry'urukundo mu biremwa byose by'Imana. Urwa mbere rw'Abakorino igice cya 13 umurongo wa 1 kugeza wa 8 haranditse ngo, nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika, ariko singira urukundo, mpamindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga. Kandi nubwo nagira impano yo guhanura, nkamenya ibishwe byose n'ubwenge bwose, kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi, ariko singira urukundo ntacyo mba ndicyo. Kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngo ngaburire abakene, ndetse nkitanga ubwanjye ngo ntwikwe, ariko singira urukundo ntacyo byamarira. Urukundo rurihangana rukagira neza. Urukundo ntirugira ishyari.
urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza, ntirukora ibyarwo, kandi ntirukora ibiteye isoni, ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu, ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi, ahubwo rwishimira ukuri. Rwizera byose, rubabarira byose, rwiringira byose, rwihanganira byose, urukundo ntabwo ruzashira. Turahamagarirwa rero kugira imibereho irangwa n'urukundo, ngo tube twiteguye kubana n'Imana. Kandi iyi mibereho turasabwa kuyigira buri munsi. Mbese ni gute dushobora kugira urukundo mu mibereho yacu ya buri munsi? Igitabo kugira ngo tumenye, That I May Know Him, paje 265 baranditsemo, mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Wa Filipi igice cya 2:5. Mutyo Kristo atubera urugero n'icyitegererezo gitunganye kandi cyera twahawe ngo tumukurikize. Harakomeza hagira ati, umwuka wera akwiye guhabwa umuntu ubudasiba. Bitabaye bityo nta muntu washobora kurwanya imbaraga z'umwijima. Uwifuzwe byose, paje 173. Iyo mwuka w'Imana atuye mu mutima ahindura ubugingo. Ibitekerezo by'ibyaha biratabwa, imirimo mibi irarekwa, urukundo no kwicisha bugufi n'amahoro bigasimbura umujinya, n'igomwa ndetse n'intonganya. Ibyishimo bisimbura umubabaro, mu maso hagaragaza umucyo wo mu ijuru. Nta n'umwe uhweza ngo abone uko kuboko guterura umutwaro w'ibyaha, cyangwa ngo abone umucyo umanuka uva mu bikari byo mu ijuru. Umugisha nawo usukwa iyo umutima ubwawe wegukiye Imana kubwo kwizera, maze iyo mbaraga itabasha kuboneshwa ijisho ry'umuntu ikarema ikiremwa gishya mu ishusho y'Imana. Ubutumwa bwatoranijwe, igitabo cya mbere, paje 374, haranditse ngo, twashobora kubona ijuru tubikesheje umurimo wa Mwuka Wera akorera mu mitima yacu. Dukeneye guhinduka buri munsi tuyobowe na Mwuka w'Imana. Niba abantu bashaka gutunganywa, umuntu akwiriye kwezwa wese. Umwuka Wera azafata gahunda ziva ku Mana maze azinjize mu mitima y'abantu. Byakozwe n'intumwa, paje 53. Abaroma igice cya 5:5 haranditse ngo, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu ku bwa Mwuka Wera twahawe. Keretse gusa Mwuka Wera nakumanukira, nta bundi buryo ushobora kugira urukundo rw'Imana mu mutima. Urwibutso n'integuza rwo ku itariki 27 Ukwakenda 1892. Umugambi wa Mwuka Wera ni ugushinga inyigisho z'ijambo rye mu mutima. Umwuka Wera yuzuza imico y'Imana mu bantu, umucyo w'ubwiza bwayo. Imico yayo ukwiriye kurabagirana mu bayoboke bayo. Imirasire kandi iheruka y'umucyo w'imbabazi ndetse n'ubutubwe bw'imbabazi buheruka bwo kubwirizwa abari mu isi ni ugwishyurwa kw'imico yayo y'urukundo. Abana b'Imana bagomba kwerekana ubwiza bwayo. Biboneka mu gitabo cyitwa Ingero za Gikristo, paje 415. Mbega inshingano, mbega amahirwe, mbega intego! Kubera imbaraga y'Umwuka Wera dukwiriye guhishura umuco w'Imana n'urukundo, kandi tukerekana icyubahiro cyayo. Inzira imwe rukumbi yo gusohoza ibyo ni ugupfa ku narijye buri munsi no guhora tubatizwa umubatizo wa Mwuka Wera uko bukeye. Nitwemera ubushobozi bwayo by'ukuri, Umwuka Wera azadutsimbamo icyaha, maze Umwuka Wera areme ikiremwa gishya mu ishusho y'Imana. Urukundo rw'Imana ruzahishurwa
maze tuzabe twiteguye imvura y'itumba n'ijwi rirenga. Umwiteguro w'imvura y'itumba, paje 23. Nyamara urukundo ntabwo bivuze kuvuga ibintu biryohereye amatwi cyangwa se ibintu bitagize icyo bitwaye, kubera ko dusoma mu gitabo Abakurambere n'Abahanuzi paje ya 48 haranditse ngo Henoki ntiyatinyaga kwerekana icyaha. Ubwo yigishaga abantu bo mu gihe cye urukundo rw'Imana muri Kristo, yihanangirije abantu kuzibukira imigenzereze yabo mibi, abahanira ubugome bwariho kandi anababurira avuga ko nta kabuza abica amategeko bazacirwa y'iteka. Mwuka w'Imana niwe wavugiraga muri Henoki. Ntabwo uwo mwuka yigaragaje mu kuvuga iby'urukundo gusa, impuhwe ndetse n'ubudahemuka. Intungane ntizishobora kuvuga ibintu byiza gusa, ahubwo Imana ishyira mu mitima no mu kanwa k'intumwa zayo ukuri kugomba kuvugwa kandi gutyaye nk'inkota y'amugi abiri. Igitabo Ibyakozwe nka paje ya 311 harakomeza hagira ati kwanga no gucyaha ndetse ari nako werekana umunyabyaha impuhwe ndetse n'ubugwaneza biragorana. Uko turushaho kugira umuhati wo kugera ku butungane bw'umutima n'ubugingo, niko tuzarushaho kubona icyaha, kandi niko tuzarushaho kwanga ikintu icyo ari cyo cyose kiduteshura mu nzira y'ukuri. Tugomba kwirinda gukabya gusharira uwakoze ikibi, nyamara tugomba kwirinda kugira ngo tutirengagiza gukabya kw'icyaha. Abayoba bakeneye kugaragarizwa ukwihangana n'urukundo bya Kristo, nyamara hari ingorane mu kwihanganira cyane amakosa yabo ku buryo bazafata ko badakwiriye gucyahwa no kwibwira ko bacyashywe baba barenganyijwe. Nyamara hari ingorane zikomeye cyane nk'ababwirizabutumwa cyangwa se abagabura b'ijambo ry'Imana tugwamo. Dusoma kandi muri icyo gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa ku ipaje ya 313 ku gasubi ka 3 havuga ngo rimwe na rimwe abagabura b'ubutumwa bwiza bakora ikibi gikomeye cyane iyo bemera ko ukwihanganira abayobye kwabo kubyara kwerekera ibyaha ndetse no kubigiramo uruhare. Muri ubwo buryo bagera naho baberekera kandi bagafata mu buryo bworoheje iby'Imana iciraho iteka, kandi nyuma y'igihe runaka bahinduka impumyi ntibashobore kwita kubo Imana ibategeka gucyaha. Uwigira impumyi mu mirebere y'iby'umwuka agirira impuhwe mbi abo Imana iciraho iteka, bidatinze azakora icyaha gikomeye asharirira kandi ahutaza abo Imana ishima. Kugera rero kuri iyi mibereho y'urukundo biradusaba kwigomwa. Imibereho yejejwe paje ya 54 haranditse ngo ntihakagire uwibwira yuko adashyizeho umwete ku ruhande rwe ashobora guhabwa ibyasezeranywe n'urukundo rw'Imana. Iyo ibitekerezo bikomeza kwibanda ku by'isi cyane, biragoye guhindura imico y'imitekerereze. Amagambo n'imico bya Kristo nibyo bikwiriye guhora muri gahunda z'ibitekerezo byacu, kandi buri munsi dukwiriye kugira igihe cyo gusenga no gutekereza ku by'Imana. Nyamara kuba mu bitekerezo byacu hagomba guhoramo iby'Imana ntabwo bivuze ko tugomba kureka imirimo ngo abantu bikingiranira ahantu habo bonyine ahari kugira ngo babone uburyo batekereza iby'Imana. Kuko dusoma mu gitabo Abakurambere n'Abahanuzi paje ya 47 ngo Henoki ntiyagendanaga n'Imana mu nzozi gusa cyangwa mu bitekerezo gusa, ahubwo yagendanaga n'Imana mu nshingano ze zose, mu mihate ye yose ya buri munsi. Ntiyigeze abanyamwigendaho ngo yitandukanye burundu n'abaturanyi be, kuko yari afite umurimo yagombaga gukorera Imana mu bari mu isi y'icyo gihe, mu muryango ndetse no mu mibenire y'abantu, kandi nk'umufasha n'umubyeyi, inshuti ndetse n'umwenegihugu.
Henoki yari umugaragu w'Uwiteka udatezuka. Harakomeza hagira hati ku ipaji ya 49, Henoki nubwo yakundaga gukora imirimo y'amaboko cyane, yakomeje umushyikirano we yagiranaga n'Imana. Uko imirimo ye yarushagaho kumukomerera, niko yarushagaho gusenga ashikamye. Yakomeje kwitarura abantu bose mu gihe runaka. Kuba yaramaranye igihe n'abantu akora imirimo kugira ngo abone uko abaha amabwiriza kandi ababereye urugero, yagiraga igihe hakabaho kwitarura, akamara igihe ari wenyine atarya kandi atanywa, kugira ngo Imana imwungure ubwenge mvajuru. Ubwo gushyikirana n'Imana, Henoki yagiye arushaho kwerekana ishusho y'Imana. Mu maso he harabagiranishwaga n'umucyo utangaje, nka wa mucyo warabagiranaga mu maso ha Yesu. Uko yabaga avuye gusabana n'ijuru, niko abatubaha Imana babonaga ijuru ribahatira kureka ibibi byabo binyuze muri we. Urukundo rero ntabwo ari ukwihereza cyangwa se kwibombarika cyangwa kubika umutwe nk'umuberanya, kubera ko ibyakozwe mu paje ya 35 haranditsemo kuba umuntu agaragaza gutwarwa cyane mu by'umwuka mu buryo budasanzwe, si cyo gihamya kidakuka cyerekana ko ari umukristo. Ubutungane ntabwo ari ugutwarwa, ahubwo ni ukwegurira Imana ubushake bwacu bwose, ni ukubeshwaho n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana, ni ugukora ibyo Data wo mu ijuru ashima, ni ukwiringira Imana mu bigeragezo, mu mwijima kimwe no mu mucyo, ni ukugendera mu kwizera atari mu bigaragarira amaso, ni ukwishingikiriza ku Mana tuyiringiye tudashidikanya kandi duturije mu rukundo rwayo. Akomeza agira ati ku ipaji ya 319 igitabo byakozwe n'umwe, urukundo rwa Kristo ntabwo ari byo umuntu yumvamo bihindagurika, ahubwo ni ihame rizima rigomba kugaragazwa n'imbaraga iba mu mutima. Igihe imico imyifatire y'umwungeri ari urugero rufatika rw'ukuri yamamaza, Uwiteka azashyira ikimenyetso ku murimo we ahamye ko awemera. Umwungeri n'umukumbi bazaba umwe, bahujwe n'ibyiringiro bahuriyeho muri Kristo. Iyi mibereho rero iradusaba kwitanga wese. Ntabwo ari imibereho ushobora kuryama ngo ubyuke ahari wahindutse undi wundi. Oya, ahubwo biradusaba kwitanga. Dusoma mu gitabo Abahirwa ni bande ku ipaji ya 44, haravuga ngo kugira ngo wiyegurire Imana bigomba kwitanga, ariko ni ugutanga ibiciye bugufi kugira ngo ubone ibyo hejuru. Ni ukugurana iby'isi iby'umwuka, no kugurana ibyangirika ibihoraho iteka ryose. Ntabwo Imana ishaka yuko ubushake bwacu burimburwa, kuko ari bwo butuma dushobora gusohoza ibyo idushakira gukora. Dukwiriye kwegurira Imana ubushake bwacu kugira ngo tubone kubugarurirwa buboneye kandi butunganije, kandi ngo tubone uko twegerana n'Imana, maze kubw'impuhwe zayo idusukaho urukundo rwayo n'imbaraga byayo. Nubwo kwitanga kwagaragarira umutima nk'aho kuwushaririye kandi kuwubabaje, nyamara kuba kuwufitiye akamaro. Umuntu rero ugana ku Mana kugira ngo ashake ubufasha n'ubwishingizi n'imbaraga, abikoresheje gusenga buri munsi, azahabwa ibyiza yifuza byose, azamenya ukuri n'inshingano y'umurimo we, azagira imigambi y'ikirenga yo gukora umurimo, kandi azahorana inzara n'inyota byo gukiranuka. Kubwo guhorana n'Imana tuzashobora kugeza ku bandi umucyo, amahoro n'ituza bizaba biganje mu mitima yacu. Ibyo kandi twabishobozwa gusa no gushyikirana nayo, kandi tugashyikirana nabo. Iyo imbaraga ikomoka mu gusenga
Imana ifatanijwe n'imihate idatezuka yo kujijura ubwenge mu byo gutekereza no kwita ku bantu, itegurira umuntu inshingano za buri munsi no gukomereza umwuka mu mahoro mu bintu byose. Abahirwa ni bande? Paje ya 59. Nyamara nubwo bimeze bityo, ntabwo bivuze ngo abantu babeho imibereho yo kwihaharika, imibereho mu by'ukuri igaragaza nk'aho ari ukugira ngo cyangwa se nk'ikiru kugira ngo Imana idusoreze ubwo buntu bwayo. Oya, dusoma mu gitabo Abahirwa ni bande, paji ya 67, haravuga ngo ntabwo Yesu atubuza kwihatira gushaka ibikwiriye, ahubwo atwigisha ko dukwiriye kumugira uwa mbere n'uheruka n'uruta bose mu bintu byose. Nta murimo dukwiriye gukora, nta kindi dukwiriye gukurikirana, nta wundi munezero dukwiriye gushaka bikwiriye kutubuza gushaka gutunganira Imana mu mico no mu mibereho yacu. Icyo dukora cyose dukwiriye kugikorana umutima ukunze nk'aho gikorewe Umwami wacu. Kubw'urukundo rukomeye rw'Imana ishaka kugaragariza muri twe ubuntu butangaje bw'ubumana bwayo, irareka rero tugahura n'inkomyi, gutotezwa ndetse n'ibirushya, bitameze nk'umuvumo ahubwo bimeze nk'umugisha ukomeye ku bugingo bwacu. Buri gishuko cyose dutsinze na buri kigeragezo cyose twihanganiye biduha imibereho mishya no gutuma tujya mbere mu murimo wo kubaka imico. Umutima unesha ibishuko kubwo gufashwa n'imbaraga y'Imana ugaragariza abo mu isi n'abo mu ijuru yuko ubuntu bwa Kristo buhagije. Abahirwa ni bande? Paje 28. Dufite rero ubukene bukomeye cyane bwo kugera kuri iyi mibereho. Igitabo cya Ellen White, umurimo w'ababwirizabutumwa, paje 24, haranditse ngo neretswe ko benshi bari mu kaga gakomeye cyane ko kutabasha kugera ku kwera nyako ku bijyanye no kubaha Uwiteka. Hafi ya bose bafite ikibazo cyo kwirengagiza umurimo wo kwisuzuma. Muzahabwa imbaraga nimumara isaha buri munsi mwiga ijambo ry'Imana munasenga, mukaboroga kubw'intege nke zanyu no kwangirika kwanyu kw'imitima yanyu, kandi mugasaba urukundo rw'Imana rubabarira no guhamirizwa yuko mwababariwe ibyaha byanyu. Aho kugira ngo mumare amasaha menshi ndetse n'iminsi myinshi mwimenyereza amasomo yo kuzatsinda abarwanya kwizera kwanyu no gushaka ibihamya bikomeye bishyigikira ukwizera kwacu. Mbese tugiye gufata ijambo ry'Imana turishyire mu mibereho yacu? Abasore inshuti zanjye, mbese twiteguye kugayisha Imana tuvuga yuko ibyayo bidashoboka? Imana idufite umurimo tugomba gukora. Turimo umwenda bagenzi bacu bari kuzimirira mu byaha, nyamara natwe twakagombye kuba turi mu kubarizwa muri ayo mahano ari gukorerwa ahatuzengurutse. Mbese twiteguye kwitaba irarika ryayo? Byakozwe n'intumwa, paji ya 34, haranditse ngo mu kwicisha bugufi biyeguriye imbaraga ihinduka ya Mwuka Wera Muziranenge, bahabwa kuzura k'Imana maze barahinduka basa nayo. Mugira wa mutima wari muri Kristo Yesu. Abafilipi igice cya 2 ku murongo wa 5. Nidukundana nk'uko Yesu yadukunze, Umwuka Wera azadukoresha mu gukenura isi ubukene bukomeye cyane. Nta kindi isi ikeneye keretse ukugaragazwa k'urukundo Umukiza wacu yatugiriye mu gihe yigiraga umuntu. Matayo 25 ku murongo wa 6. Ariko nijoro habaho urusaku ngo umukoraje nimusohoke mumusanganire. Urwa mbere rw'Abatesalonike igice cya 5 umurongo wa 4 kugeza uwa 8 haranditse ngo ariko mwebwe bene data
ntimuri mu mwijima ngo uwo munsi ubatungure nk'umujura, kuko mwese muri abana b'umucyo n'abana b'amanywa. Ntituri ab'ijoro cyangwa ab'umwijima. Nuko rero twe gusinzira nk'abandi, ahubwo tube maso, twirinda ibisindisha, kuko abasinzira basinzira nijoro, n'abasinda bagasinda nijoro. Ariko twebweho, ubwo turi abana b'amanywa, twirinde ibisindisha, twambaye kwizera n'urukundo nk'icyuma gikingira igituza, kandi twambaye ibyiringiro byo kuzabona agakiza nk'ingofero. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ikintu twari turimo turareba ni uko abantu tugomba kugira imibereho yo gukiranuka ya buri munsi. Imibereho yacu igomba gutangirana no kwiragiza Imana, kandi tugasabana nayo, kugira ngo tubashe kugera ku rugero rw'igihagararo cya Kristo, ari rwo urukundo. Ibiremwa byose Imana yaremye, nta kiremwa kibaho ku bwacyo, ahubwo buri kiremwa cyose kibereyeho ikindi kigenzi cyacyo. Umugezi ubasha kwakira amazi ukayatanga, ibimera bibasha kwakira umwuka mubi bigatanga umwuka mwiza, uburabyo bubasha gutanga impumuro nziza. Buri kiremwa cyose kibereyeho gufasha kigenzi cyacyo. Uko niko ijuru ryifuza yuko ibiremwa byose bibaho. Igihe rero urukundo rwamaze gusaba mu mitima yacu, urwa kabiri rwa Petero igice cya mbere ku murongo wa 5 kugeza ku wa 8, ariko by'umwihariko ku murongo wa 8 batubwiye ngo ntituzaba abanyabute cyangwa ingumba ku byo kumenya neza ibyo umwami wacu ashima. Ndasoza rero mbifuriza kurushaho kumaranira kugera kuri uru rugero. Ntabwo abantu bashobora kuvuga ubutumwa bw'ijwi rirenga urukundo rwa Kristo rutaramaze gusaba mu mitima yabo. Kandi Yesu Kristo yarabihamije muri Yohana igice cya 12 ku murongo wa 20 kugeza ku 34, aho yerekanye yuko ngo akabuto k'ishaka iyo kataguye mu butaka ngo gapfe, kaguma hari konyine. Ukunda ubugingo bwe muri iyi si arabubura, ariko uwanga ubugingo bwe azaburinda ageze ku bugingo buhoraho. Mbese Yesu yari arimo aravuga iki? Yari arimo arerekana yuko yabayeho imibereho yo kwicisha bugufi, atanga icyitegererezo cyiza, aberaho gufasha abandi. Nyamara ibyo bitahagije, kubw'urukundo yakunze abari mu isi, atanga ubugingo bwe kugira ngo tuzabane nawe mu bwami bwo mu ijuru. Uko niko abamuyobotse bose bakwiriye kugira iyo mibereho y'urukundo, rukuzura mu mitima yabo, maze kubwo kuzura mu mitima yabo rugatuma babaho bitangira abandi, bigatuma babaho babereyeho gufasha abandi. Reka Imana itubashishe kumva uburyo ki dukeneye imibereho ya buri munsi kugira ngo tubashe kugira urukundo mu mibereho yacu. Reka dusenge. Data wera ukiranuka, Mwami w'amahoro, turagushimira ineza n'imbabazi zawe. Twongeye kuba imbere yawe twigisha ihame ry'urukundo. Iryo ni ryo rikenewe mu biremwa byawe byose. Mbese ni gute dushobora kubona bagenzi bacu barushaho kuzimira, twe tukituriza? Twazagibwaho n'igihano gikomeye cyane. Reka ukangure imitima yacu, kandi uduhe kumenya yuko gukora umurimo wawe ari byo bingana n'ubugingo buhoraho bwacu. Tubashije kwiyegurira burundu, kandi ijambo ryawe ritubere igikoresho cyiza mu guhindura ingeso, mu izina rya Yesu. Amen.